sha bwenge nawe kimenye karame turakumva ubona uyu mwuga tuzawukora kugeza ryari maguru nawe wikabye una wavanga umuhigi ku bantu umuhigi nyine wabajije se bwenge yuko ejo bundi nazanye ikinyogote mu rugo ari kizima igihe wari waragiye kwa nyogokuru aha maguru azi guhiga pe ahubwo nibaza impamvu kuki uno kwavura umusizera ahubwo simbwa ziri hehe mwana aha nazohereje mu rugo zose wohereza imbwa mu rugo zose ntugire nimwe twisigira nta nimwe mwana uzi ko imvura igiye kugwa kimenye kari wowe ujya umenya ibintu neza ntiwamenya ahantu nko muri aka gace hari akaruri dushobora kugama ahantu nzi akaruri hakugiriye tugereyo imvura itadusanga kimenye nangaha akaruri kari imvura yari imeze nabi yari twishaga pe kimenye ahantu wabwiwe n'ikira ubwo mperuka guhigana na bwenge ageze gutya ndamwikata nkatangaha badahabonye yewe data we ahantu ari jewe guye ndimo ngenyine ubwenge njya guhiga ngenyine sha ndakurahiye ntago ibitsinze mu ishyamba uyu munsi twahuye n'imyaka myinshi n'imvura turawubuze imvura iraguye mana yanjye ntabwo byoroshye pe ntabwo byoroshye iri shyamba ni rigari imisozi irindwi yose twirukanse ubu n'ahandi urahazi ikimenyi umenya ibintu byose pe ariko iyi nzu murumva wagira ngo habagamo ikindi kintu huzemo n'amagufwa ndimo kumva hanukamo ikintu rwose kimeze nk'inyamaswa ibi bintu birakaza ahubwo mu byitondere ariko uko yameze kose nose kandi utinya inyamaswa turi abahigi akareka nadusanzemo nkayitera icumu cyane ko twabuze n'umuhigo ahubwo ikosa wakoze nuko imbwa twazigize tukazohereza mu rugo ewe ntiwamenya ariko nta kibazo dufite igikoresho sha katube twicayeho ndabona imvura itinze nayo irapfa guhita ntabwo iri buhite vuba bafite kimenye karambibuza ni igiki mwana ngo ni igisibika uzi ko twishe mu isenga y'isibika nawe